Wiriweho neza. Ubu se ibirondo uza uvuga ni ibironda, ni ibisingizo byo gusingiza Imana, ni bintu ki? Ni ibisingizo byo gusingiza ubutumwa bwiza. Ngaho rero bankubitugezaho twumve. Ntimugatituke kwigishanya ubutumwa. Dore abatama benshi burabatunze, babutangiye ari batoya, bwabateye kugira itoto, bameze nk'ibiti byatewe ku mugezi. Ubutumwa bwiza iyo bugeze mu bantu babwishimiye, buza bumera nk'imvura y'umuhindo iyo igeze mu buhinge bw'umuhinzi kabuhariwe. Muzirikane muri Aziya umuzi w'ubutumwa ntaho watangiriye, ubanza Yerusalemu, za Samariya n'i Yudeya, kuko imbabazi arizo mbaraga z'ubutumwa ntibwatambuka ijimbo y'i Galilaya. Za Tiberiya, Kaperinawumu, aho niho hakorewe ibitangaza bikomeye, abafite ibitabo bobireba. Ubwo butumwa bwiza nibwo bucengeye mu makontine yose ko ari atanu, ariko cyane bwabanjije mu Burayi, aho bwari bwabonye uburaro, burahatinda ngo buze kuhava burifureba. Bwari bufite ifuraha kuko bugiye kuzasaba muri Afurika. Burakomeza no muri Kongo, nubwo cyari igihe cy'ubukoroni, ntawabashaga kubukoma imbere. Bwari bufite imbaraga busohotse mu mbeho y'i Burayi. No muri iriya misozi yacu haba n'ahazamuka ntibukizamba. Twabonye inzira ku Kiziba hariya hakurya ya kiliziya. Muri irya ndege twahabonye inzira y'indege isigaye itwikorerera indembe, haba n'abashaka kugenda indera basigaye bakizwa n'indirimbo zo mu mukunga. Kandi nta mukumiro ku bantu bavuga ubutumwa, kuko ari ubutunzi buruta ifeza. Mwibuke Filipo yitse muri Samariya, ageze mu nzira irora i Gaza, ahura n'umuntu ushoreye igare, bakomeza kuganira, amusiguza ibyo ahaye asoma nimba ahaye kubyumva sawa. Naho niya nkoni yari ivuye i Yerusalemu gusenga, yasobwe n'ibyo yasomye mu buhanuzi bwa Yesaya, uwaba amusobanura ko ari Masiya wari ugiye kuzashyirwa ku musaraba. Aratangara, yifata ku itama, atangarira wari ushorewe nk'intama kandi ari intare yo mu muryango wa Yuda. Bati: "Humura, ntiwihebe, tegera ibyo abahanuzi bamuvuzeho." Uwabanjije ni Balamu, ati: "Ndamureba ntandi hafi, ndamwitegereza ntandi bugufi, inyenyeri izakomoka mu rwa Yakobo." Amuvugaho imbaraga, ati: "Amaboko yiwe ni nk'ay'imbogo mbonye, ntawobasha kumuvuma." Baraka ati: "Nakurarikiye kubavuma, none nawe utangiye kuvumura." Balamu ati: "Ibintu byahinduye isura, wisubirire imuhira, umuhigo wawe wananiranye."